Bakunzi baturwanya kandi n'akarengane iwacu TV, mwese mwese manje kubasuhuza mbabwira ngo ni mugire amahoro y'Imana. Njya kuri Imana tubane iste nk'isanzwe, nje kugira ngo mbahe amakuru ari gucicikana kandi akomeje gutera urujijo. Ni yo rero ngomba kubaha amakuru kandi magufi ari update kugira ngo mumanze mubimenye gusa. Wibwo gukora sabone, like, share na comment. Hanyuma rero akakanya mbere kutangira gukora like, akakanya rero mbabwire ko amakuru ariho kandi ihutirwa. Kigali ikomeje gucangaranya abantu, ivuga ko ngo witwa Colonel Ruhinda umuyobozi wa special ngo iwa FDLR ngo yaba yamurashe. Ibyo na makuru inkotanyi zikomeje kuza kuvuga zitanga amatangazo ngo bafungura champagne, ariko mwitonde burya umute izi inkotanyi aba batindi bagira strategy nyinshi. Mwitonde kuko ntago ari bo babasha kumenya ko uwo muntu yarashobora kandi batari kumwerekana. Ibyo rero ntago nkaturwanya kandoyi, ibyo naza kubyemeza hano imbere yanyu. Izo ngabo zigira abavugizi bazivugira, ntago Kigali rero iza gutangaza iyo matangazo. Nimugwe mu mutego w'umwanzi, murindire icyo umuvugizi w'izo ngabo avuga. Ese ko bicundi bagatwara imirambo berekanye iki kimenyetso? Ibyo rero aka gatsiko kagira amayeri menshi. Mwitonde akari nyuma kari guhinda, icyo ntagire umuntu upfa kucyemera nk'ukuri, ariko ntago twaza kubyemeza hano, kereka bene ubwite bo baje kubyemeza, kuko aya makuru ntago turayabona ngo tube twayahagararaho. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, mwamaze kubona ko ingabo zimaze kugenda, abatarayibona ndabibabwiye, ingabo za yase za Kenya zimaze kugenda, ndetse zimaze kugera muri Kenya. Ingabo 300 zamaze kugera iwabo muri Kenya. Ubwo rero mumanze muhimenye ko abanyakenya bakomeje kugenda, bakomeje bamaze kuva kuri bwa butaka, kandi aho bamaze kuva tukirinda kuvuga, kandi bigaragaje ikintu gikomeye cyane ka gatsiko ka RDF bari kwita ko mu rugo n'ibyo bamaze gufata ibirango, bamaze kuhagera, ndetse amakuru adashidikanywaho uwitwa Jenerali Bankurwa nawe yamaze kugera muri kiriya gice, ndetse ariyo gikomeye, ariko atari nyuma karahinda. Gusa bamaze kwidekarara bavuga ngo wari uzi ko yakomeje gasukoyi mu gitondo ko bagiye mu ngombwa bashaka kubabona amasezerano, nawe wari uzi ko ubwo wari kumwe kandi wari uzi ko ikigiye gukorwa nabo baratsinze. Ngo kugira ngo baburizemo ubuhanuzi, abandi bati ese kuganya kandoyi ntizenda kuzamagane bamaze kwica ngo rukara rw'igisage rwishimye. Uregani mwitonde, rukara rw'igisage arahari kandi hazaboneka Imana n'imuze. Ese muzi ko ibyahano bitazasohora? Bizasohora. Rukara rw'igisage Imana izamutanga, kuko niyo yamuvuze, kandi indagu zarabivuze, ndetse n'Uwiteka yamaze yarabivuze, abahanuzi barabivuze. Ubwo rero rwa rukara rw'igisage bahari, barahari, mutegereze. Tuzi ko ahari kandi hazaza akaganga uru Rwanda. Ibyo wabyemera utabyemera n'ibyahanuwe, nanjye ubwanjye sinabihanuye, ariko twemera ko Uwiteka burya afite imbaraga kuruta imbaraga z'abantu, kandi amahoro azaboneka. Ikindi nenda kuvugaho nuko uwitwa Lawrence Kanyuka uvugira uyu mutwe w'amabandi amaze gusohora itangazo avuga ngo yamaganye ngo community international ngo kandi ngo ibirindiro byose ngo babigiyemo bya yese ngo babikabye. Ese babijyamo nk'abenegihugu? Ubwo rero ni ya ntambara nyine itangiye kandi igomba kurangira. Ikindi nuko bari kwitwaza ngo rwose ngo ubwoko bw'abatutsi ngo ubwo banga bagiye gukorwa genocide ngo FARDC yacecetse, ngo Kongo yacecetse, ngo batongera kuzana indege. None se baragira ngo bigende bitanye? Nimba ari imirwano bajemo, nimwitone, kuko Kongo yo iri tayari kandi icyo yasabye cyamaze kubahiriza. Ubwo rero ndagira inama umuntu wese uri mu ngabo za FDLR za RDF, umuntu wese uri mu ngabo za FPR ko yakwitandukanya nazo akajya muri FRA, akajya muri FARDC, akajya ndetse na Wazalendo, hanyuma bakamwakira. Aho hose barakwakira, wajya muri FARDC cyangwa se ukajya muri Wazalendo barakwakira, kugira ngo witandukanye n'aka gatsiko, kuko nta mahirwe mufite yo kujya gutera igihugu cy'abandi. Ibyo ni amakuru twagira ngo tubahe. Impamvu zose mwatangaga zamaze
kuvaho. Ubwo rero kujya gufata ibirindiro ni uko mwemeje kujya kurwana kandi mugiye kubohoza igihugu cy'abandi. Ubwo se abandi ko bagiye, ese izindi ngabo zasigaye ziragenda? Reka tubitege amaso, kamera zacu ziri. Murakoze cyane, mukomeze munogerwe n'andi makuru turi kubategurira. Gusa irabizi ko kariya gatsiko nako gakomeje gukubitwa umunota ku munota. Bye mwese, mugire ijoro ryiza, aho bukeye mugire igitondo cyiza.